Yes, tugwaye kazo komeje gukurikira gahunda za BTN TV zigiye zitandukanye. Uyu munsi rero turi kuwa kane, turi ku itariki 25 z'ukwezi kwa gatanu cyangwa se ukwezi kwa Gicurasi mwaka 2023. Iminsi yagiye kabisa. Nizere ko wagiye wiha intego zigiye zitandukanye muri uno mwaka. Hari ibyo namaze kugenda ugezeho kubera ko tugeze muri kimwe cya kabiri cy'umwaka. Ubwo nizere ko nawe rero harimo biragenda bikunda ku ruhande rwawe. Ikindi kandi nizere yuko ubu ngo weekend yari batangiye kugenda bayitangira, nizere ko namwe rero mukomeje kugenda muryoherwa n'ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye BTN TV igenda bategura, ndetse n'ibindi biribuze kuza nyuma ya Sports Zone. Sports Zone rero ni ikiganiro kiba kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatanu, kuva ku isaha y'isaa 7 kugera ku isaha y'isaa 8, mugere ku gatandatu ari kuva ku isaha y'isaa 3 kugera ku isaha y'isaa 5 tugenda tugana amakuru y'imikino agiye atandukanye. Hanyuma rero ku cyumweru ho n'ubundi n'andi masaha agiye atandukanye ntagiye mvuga, ushobora kuba wadukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu ukagenda ubona update news cyangwa se breaking news, ushobora cyangwa se amakuru agezweho yaba y'imikino yaba n'andi agiye atandukanye. Ushobora kuba wagenda udukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu Twitter, Facebook ndetse na YouTube ni BTN TV Rwanda. Ahandi rero kandi kuri Instagram BTN TV 250, ikindi kandi kuri TikTok ni BTN TV naho Rwanda. Ubwo rero nuko biba bimeze, ushobora kuba wagenda udukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu zigiye zitandukanye, ubundi ukagenda umenya amakuru menshi tuba twagiye tuguha, yaba agezweho ndetse n'aba ayiriwe avugwa mu Rwanda ndetse no hanze yarwo, yose tuba tugiye tuyafite. Nkuko rero mubizi mu kiganiro n'undi muri kumwe nanjye Serge Kayitare. Ikindi rero kandi muri Sports Zone tuba dufite amakuru menshi imikino tuba twateguye, ariko ntabwo tuba turi twenyine kuko tuba tunari kumwe n'abafatanyabikorwa bagiye batandukanye. Tuba turi kumwe na Jiasana mu gakombe igura amafaranga 200, Jiasana mu gakombe igura amafaranga 200. Navuga ko ni ji iryoshye cyane, kandi ni ji y'ubwoko butatu bwose, ubwoko butatu bwose wakwifuza, n'ubwoko bune bwose ko ari bune wabwifuza waza kuba ububona, haba mu supermarché, mu mahoteli agiye atandukanye, mu maduka, mu makantine, ahantu hose wifuza waza kuba usanga ji ya sana. Kandi igiciro ni kimwe n'amafaranga 200 yonyine. Ubwo rero ubwoko nakubwiraga harimo ji ikozwe mu mwembe, ushobora kuba wifuza kurya umwembe ariko ukavuga ati n'indi mwembe mumenyo aramfata umenyo, ariko urogwa ji asa nta kibazo, nta kintu uzo gutwara. Pomme irahenze, ariko ji ya pomme asa nagenze n'amafaranga 200. Ikindi kandi tubafitiye niyo ji icunga, ji ikozwe mu icunga. Ikindi rero tunabafitiye zose eshatu, nuziteranya uraza kongeramo indi imwe ya y'inkeri, ibintu bize kugenda bigenda neza cyane, bize kuba uburyohe. Hanyuma rero turi kumwe n'ubundi na Gorilla Games. Gorilla Games rero ni uburyo bwiza bushobora gutuma wabettinga ukarya amafaranga menshi agiye atandukanye. Aho mba nifashe gutya ni uko mba mbizi neza yuko hari ababa bamaze kuba abapatro kubera Gorilla Games. Umupatro agomba kwifata neza kuko ntabwo aba agomba kwifata nk'abantu, agomba kugereka akaguru ku kandi. Hanyuma rero hamwe na Gorilla Games ushobora kuba wakanda akanyenyeri 8 urwego ukaza kuhasanga byinshi bigiye bitandukanye, cyangwa se ukajya kuri website ariyo www.gorillagames.com. aho hose uraza kuhasanga uburyo bwinshi bugiye butandukanye. Uburyo uribuze kuhasanga ni ubuhe? Uraza kuhasanga BetBuilder. BetBuilder ni uburyo ushobora gushyira amafaranga 200 kuri konti yawe kuzamura, ukaza kubettinga ku ipari yawe ugashyiraho amahirwe menshi agiye atandukanye, kandi ukabikora mu mukino umwe. Urugero ushobora kuza kuvuga ngo ekipe wenda ziribuze gukina nimugoroba, ekipe ya Chelsea ndetse n'ikipe ya Manchester United, uraza kuvuga ati wenda umukino uraza kurangira ikipe ya Manchester United utwaye itsinze muri make, ukaza kuvuga ko wenda igishyira mikino uza kurangira banganya, ukavuga umubare wa koroneri uribuze kuvamo, ukaza kuvuga ndetse na nimba uribuze kuvamo na penalty, amakarita y'imihondo, byose ugomba kubikora ku ipari yawe imwe, ndetse ukaza kubishyira ukaza kubikora mu mukino umwe. Ntabwo byo nyine tugufitiye kubera ko tugufitiye na weekend jackpot. Weekend jackpot rero uburyo ikora ni uburyo ufite amafaranga, ufata amafaranga 500 yawe, byo ntabwo ari ukuvuga amafaranga 500 kuzamura, oya, ni amafaranga 500 gusa. Amafaranga 500 gusa rero niyo uribuze kuza gufata ukayashyira kuri account yawe, hanyuma ukaza kujya kuri www.gorillagames.com ukaza gusanga ahantu handitse GG jackpot, urasanga rero imikino 10 tuba twaguteguriye. Iyo mikino 10 tuba twaguteguriye rero ukuntu uribuze kubigenza ni gute? Baza gukora prediction yawe cyangwa se uko utekereza ko imikino ishobora kuba izarangira. Ibyo ngibyo ni ibintu byoroshye kandi byumvikana. Uko uribuze kubikora rero uraza gukora ku mukino wa mbere, uzavuga ati umukino uzarangira gutya na gutya, byose n'indi yose uko ari 10 uze kwikora gutyo, nibihura n'uko imikino yaje kurangira uze kurya miliyoni zawe 10 witurije ku mafaranga 500 yawe ubashyizeho.
tugufite uburyo bwasangiza n'eto tugufite n'uburyo bwanyemeza uburyo bwanyemeza n'uburyo ushaka kubetinga hagati yawe na mugenzi wawe kuri www.y3@playgrounds.com ukaza kugenda ukavuga ati wenda ekipe iratsinda ukavuga ati ekipe iratsindwa ukaza gushyira amafaranga runaka utsinze akaza guhita abona amafaranga pano bya biri mwavuga ngo tubetinge ngo dushyira amafaranga naya yaje gutsinda kiso yavuga ati ntabwo nari nyafite iyo ngiye muri Gorilla Games yamaze gukemuka kana kanyenyeri 8.8 urwego kugira ngo ibintu bigende neza kandi kindi nuko iyi gahunda itemerewe abari munsi y'imyaka 18 ikindi kandi gahunda no kubettinga mu rugero makuru ya 10 kino rero n'umundi kuko nabikubwiraga nabwiye mu cama cyeza sport mu kanya nabwiraga ko ndi kumwe n'umutumirwa reka rero dufata umwanya tumwakire n'umutumirwa wacu mu buryo noneho bwanyarwo James tugwaye ikaze muri Sports Zone by'umwihariko kuri BTN TV urakoze Serge ndagushimiye cyane hanyuma ngira ngo hari abantu benshi batakuzi ariko ngenda kuzi birumvikana ntabwo twaba turi kumwe hano ntakuzi se n'ubwambere haryo n'ubwambere uje muri kuri BTN n'ubwambere ariko ndo umukunzi wayo cyane ndayikurikira mu biganiro byawe ubwo rwongo tuvuge ko uri umusango atuvuge ko uri umusango kubera ko undo umukunzi wa BTN ntabwo abakiri umushyitsi wayibonye ute muri rusange BTN studio yayo guhera hasi winjira nta kibazo urinjira bakakwakira neza kuri reception kaguha ikaze kababwira ikikugenza nabuje kuri yakubwira ngo babicaye hano umutegerezeho gake hanyuma rero ubwo ngubwo ni urumva byanze bikunze twaguhaye ikaze rero abantu hari abantu batakuzi bakeneye kumenya background yawe ese ubundi ko tuzi ko muri Sports Zone haza aba sportif ashobora kuza umuganga wenda w'abakinnyi akaba afite ibyo arimo gusobanurira abakinnyi mu buryo bw'imvune runaka baba bagize ashobora kuza umutoza wongera imbaraga mu bakinnyi ashobora kuza umutoza wungirije akavuga akamaro k'umutoza wungirije kimwe n'uko ashobora kuzana perezida w'ekipe cyangwa se umuvugizi cyangwa se ushinzwe iterambere muri rusange kimwe n'uko ashobora kuza ushinzwe akademi ngira ngo noneho uyu mwanya ni uwawe kugira ngo ubanze tubwire background yawe ni iyi murakoze Serge amazina yanjye yose nitwa Dusabe James muzima usanzwe nanjye ndi umusiporutifu ntabwo nawe ukinnye nawe ku buryo bw'umwuga naje kugira gutya ngira imvune ndayireka kera nega muri siniya ndangeze siniya 5 ngira imvune mu ivi ndawuhagarika ariko ntabwo navuze inzozi zanjye zo gukunda umupira zirahagaze narakomeje ndiga ndarangiza ariko nkomeza kuba hafi ya siporo ubu ngubu James aba nshinzwe kumenyekanisha ibikorwa mu academy bita Dream Team Football Academy tukaba dukorera Kicukiro muri IPRC akaba ariho dukora imyitozo yacu buri munsi kwa gatandatu guhera saa 8 kwa kabiri nabwo guhera saa 8 kwa gatatu no kwa kane academy kacu rero ka Dream Team Football Academy urumva ko ntahise njya kure ya siporo n'ubundi dutoza abana hagati y'imyaka 3 kugera kuri imyaka 18 biro biro nayo iherereye haruguru ya Simba iruhande rwa police ngira ngo background ni iyo background ni iyo irahagije kuba umenye ko yitwa Dusabe James ikindi kandi ukamenya ko ari muri Dream Team Football Academy ikindi kandi ukamenya ko ari we ushinzwe kumenyekanisha ibikorwa muri Dream Team Football Academy ngira ngo ibyo ngibyo ni bimwe mu by'ingenzi bakwiye kubanza ubwo ngo namukuhuye n'uyu nguyu ibyanze bikun Dream Team Football Academy uraza kuba wamaze guhita uyimenye muze Jeff Rage na dushyiraho noneho na video za Dream Team Football Academy zigiye zitandukanye imyitozo bari gukora hari ya Kicukiro n'ubundi bajya baranimurika ni mu murenge wa Niboyi hari murenge wa Niboyi hari ya n'ubundi mu murenge nigeze kumva akantu bavuga ngo ngo aha ni mu murenge mu karere ka Kicukiro umurenge wa Kicukiro akagari ka Kicukiro umudugudu wa Kicukiro ni siwa ubwo ngubwo rero ni mu karere ka Kicukiro bahereye mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Niboyi niho ikibuga kiherere ariko ibiro ntabwo ibiro se nabyo herereye muri Niboyi ibiro byo biri muri Kicukiro biri muri Kicukiro hakurya y'umuhanda hakurya y'umuhanda yego batandukana n'umuhanda umuhanda wonyine hari zone z'utubari ni muri Niboyi ni la stade ya Kicukiro ni muri Niboyi ubwo na za paruwasi zose hanyuma hirya y'umuhanda ubwo hakaba muri Kicukiro akarere ka Kicukiro umurenge wa Kicukiro hanyuma rero ngira ngo mbere y'uko uza no kutubwira
kubyo Dream Team Football Academy irimo irateganya cyangwa se ibyo idufitiye muri no minsi igiye kuza banze tubwire umuntu Dream Team yashinzwe ryari ese ikorite ubundi Dream Team yashinzwe mu mwaka wa 2010 ariko 2011 nibwo yatangiye gukora yego nabwo ikorera muri IPRC hariya hari kibuga kibitaka sinzi niba waba ukize muri IPRC ubu ngubu abateyemo jaride twimukira muri kiriya cya synthetique ngira ngo kubashusha niho hari niho na cricket haruguru ya haruguru ya hepfo hari kibuga cya cricket haruguru harimo na castade gato hari kibuga cya synthetique rero niho yaje gukomereza ibikorwa 2011 intego yayo ishingwa Dream Team byari mu rwego rwo gufasha abakinnyi kuko ishingwa habayeho ikibazo mbere yaho yuko ishingwa abakinnyi bahoze ari abakinnyi wasangaga basoza umupira hanyuma nyuma ya kariyeri y'umupira ugasanga ubuzima burahindutse burabananiye ntago ari byiza noneho nibwo washinze Dream Team Football Academy ariwe Kayisire Jacques engineer yafatanyije n'abandi bari abakinnyi bashinga academy noneho Dream Team ntago yigisha umupira gusa yigisha na skills zindi zitandukanye itanga ubumenyi imbeho butandukanye ariko cyane cyane mu bijyanye na sport ubwo ngubyanze bikunze biciye muri sport ubumenyi butandukanye nibwo batubwiramo buke bigenze nacyo harimo ibijyanye na coaching abatoza kukwigisha coaching ni nukamenya ukocinga ukajya gukorera lisansi ikindi nk'ubu mu baje muri Dream Team icyo gihe uharimo ufite masters muri sport management yakuye mu Swisi Diane tumutonesha ngo ari muri Ferwafa igikarukondo harimo ubu ngubu mu bumenyi dutanga harimo na refereeing gusifura yego nabara mufite bari mu gusifura ngubu mu cyiciro cya mbere cya kabiri ubu ngubu mu cyiciro cya kabiri niho barimo gutangira ariko no mu cya mbere dufite umwe ntabwo nibuka izina rye neza ariko imwe yamwita Jean Damascene noneho munoza uwukuriye abasifuzi bakizamuka mudamu bita Speciosa nyina w'abera niwe nawe afite academy ariko ubumenyi bwa mbere yabukuye muri Dream Team ari naho yahise atekereza gushinga academy k'abasifuzi ubu ngubu arimo kumbwira yuko afite abasifuzi barimo kwiga abana mbiharazamura nayo ashinze akademi bagera mu 50 rero nyuma yo gutanga ubumenyi abacoaches bamwe baragenda bagashinga akademi kabo no muri Dream Team noneho mu bintu dutanga byerekeranye n'ubumenyi ubu ngubu twigisha nk'ibijyanye na income generation uburyo ikipe ishobora kwibeshaho idashingiye kuvuga ngo ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru runaka mu gihugu iraza kudufasha biraza kudufasha sinitubura baro biragenda bite biragenda bite ibyo bintu rero kwigisha amakipe uko yibeshaho ayo masomo muri Dream Team turayatanga cyangwa uburyo bashobora kwigisha uburyo ushobora gutangira akademi ukamenya uti ndahera kuri iki n'iki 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 kugira ngo akademi kanjye kuzure ibyo byose muri Dream Team turabyigisha yes ngo nizere ko mutangiye kugenda musobanukirwa gake gake Dream Team Football Academy ndetse n'ibigiye bigize harya mutoza wawe mukuru ninde mutoza mukuru amwita Mico Myiza Pio ya Pio hanyuma ibyiciro mufite ni bingahe dufite ibyiciro bine harimo ab'imyaka itatu gushyitsa kuri itanu hakabamo itandatu gushyitsa mu munani hakaba icumi gushyitsa kuri cumi n'ibiri na cumi n'itanu cumi n'irindwi ikindi kibazo cy'amatsiko ntabwo harimo ingeri zose abakobwa n'abahungu kugeza ubu ntabwo dufitemo abakobwa benshi ariko dufitemo abakobwa bagera muri bane tukaba dufitemo n'umukobwa ngira ngo uramubona mu mashusho uriya bamwita Divine akaba akina muri resiporo y'abagore iherutse ubu ngubu deje muri resiporo y'abagore iherutse kuzamuka mu cyiciro cya mbere iherutse gutwara igikombe yanafite igikombe cy'amahoro ubu ngubu deje bari Nyanza uyu ngubu ni yari uwanyu ubu ngubu yajya aza kudusura akitoza
kubera arayikunda Dream Team cyane niho yakuriye. Urumva nibyo mwaramufashije. Ubwo mufite abakobwa batari benshi ariko ubona ko se basi babyumva cyane cyane ku ruhande rwo kumpamvu nari bikubajije ku ruhande rw'ababyeyi. Ababyeyi ari ukuntu umwana hagati y'imyaka 3 n'5 wemva atamurekura abategeza avuga ati wenda kire kagiye mu crèche marero y'abana bakiri bato cyangwa se umukobwa avuga ati namu kagiye mu bahungu bishobora kuzagira uburere butari bwiza cyane cyane ku myumvire nyine y'ababyeyi bakuze ntabwo bijye bibagora ibyo bintu. Nkuko nabikubwiye mbere Dream Team ishingwa nyine ariho gufasha abantu byaba gukina umupira cyangwa no kuba yamenyera ubuzima busanzwe. Yego. Rero nyine nkuko mbaje icyo kibazo ababyeyi usanga baba bagifite izo mpungenge cyane cyane ku bana b'abakobwa. Vuga ati yarajya gukina umupira mu bahungu bimugore twe nta kibazo dufite abakoce b'abakobwa tukagira n'abakoce b'abahungu. Abakobwa iyo baje turabatoza nabo urugero ni Divine urana kweretse yatangiriye wacu ari umwana muto ubu ngubu ageze muri Rayon Sports y'abakobwa yazamukaye nayo ubigenje mu cyiciro cya mbere. Rero mu bintu hari tunagira nk'abana hari nk'abana baba bashaka gukina bakaba banakomereza no gukinira hanze umupira w'igihugu cyane cyane nko muri Amerika makoregi yo muri Amerika menshi yageze ashaka abakinnyi hano bakagenda bagiye gukina ariko bagiye no kwiga ariko icyo gihe bareba umwana ufite amanota meza mu ishuri kandi ufite na discipline ukunda kwiga ariko akaba yanakina. Rero abo ngabo iyo baje hari muri Dream Team tujya tugira iyo gahunda ugasanga nkungu mu kwa cyenda iyo gahunda izabaho. Ni kampani y'Abanyamerika iraza igakora selekisiyo y'abana bashaka gukina umupira ariko baniga muri Amerika. Yesu kubifuza kugenda abaza ibibazo bigiye bitandukanye n'ubundi ku byerekeranye na Dream Team Football Academy ni kuri 0786685 0 tugenda tunita abantu ku murongo wa telefone twumva uko bimeze bagira aho dubitekereza umwiriwe neza. Ego urinde uherereye urinde uherereye Gicumbi. Uherereye Gicumbi. Icyifuzo gitekerezo kuri Dream Team Football Academy. Icyifuzo gitekerezo kuri Dream Team Football Academy. Yungu ntabwo yamenye uko bimeze. BTN TV alo. BTN TV alo. Yungu ndabona atabashije kugabanya televiziyo yo guhagenda bohereza n'ubutumwa bugufi ibitekerezo byabo kabisa birakenewe. Hanyuma rero kundi ikindi kibazo ngewe mfite cyo kukubaza kugira ngo umukinnyi yinjire muri ekipe yanyu cyangwa se yinjire muri academy bisaba iki? Nta kintu kinini bisaba. Ubundi upfa kuba ufite ubwo bushake bwo gukina umupira yego. Ukaba nanone utarengeje iriya myaka nakubwiye 18 uraza. Ntago twavuga ngo ntago tukwemere tukubuza gukina uraza kuko natwe urabona hari ibikoresho bike bike tuba dukeneye. Ugomba gutanga umusanzu nk'umukinnyi kugira ngo natwe tubashe kuba twabona umwanya kuri kiriya kibuga ngira ngo abone ni synthetique kugira ngo tukibone natwe hari ibyo tuba twatanze ariko nyine tugira ibyo dusaba nk'ababyeyi kugira ngo tube twafasha nk'abakocezi bacu babone nk'uburyo bwo kuba bashyika mu rugo cyangwa kuba babona umwanya wo kuza ku kibuga. Ni muri rusange ni ibiki basabwa nk'umuntu wenda wakwifuza kuza kwandikisha umwana we? Ni ibiki asabwa kwiyandikisha se? Nta mafaranga nimba ari amafaranga se nangahe? Ese aza ntabwo yazanye bisanga mu kademi? Ese ku musanzu utangwa buri kwezi wo kugira ngo nicyo kibuga numvishe abana yongere bagize 1,800 ku mwaka? Nanone mu kibazo dufite hariya urumva nk'uko buri kwezi dutanga hafi 180,000 ku kibuga hariya ubwo ni 1,000,000 ku mwaka. Rero kugira ngo umubyeyi nyine natwe tube twamufasha uburyo bwo kumugeza kuri cya kibuga natwe dutera inkunga kugira ngo umwana rero yemererwe kuza gukina hariya. Yego. Dusaba umwana cyangwa umubyeyi ko yabasha kumwishyura 2,200
buri kwezi kwiyandikisha kwiyandikisha nangahe n'ibihumbi 20 buri kwezi niyo yishyura buri kwezi niyo kwiyandikisha ubwo ni for free none uko none ubikaza kazatanga amafaranga 20 yo dufasha natwe kuba twabona umwanya kuri kira kibuga urabona ni rani form kugira ngo uyibone dusaba umubyeyi yuko ayigura irageze igeze iguri 35,000 Jezu bwo mu tatu na bita ariko ntago ari buri kwezi ntago ari buri kwezi ari iyi guzi imana n'igihe kingana gute biterwa n'uburyo umwana akura ishobora kugura kuyigura afite imyaka 5 yageza nk'imyaka 8 ukabona ko itakimukwiye cyangwa se yageza muri 12 ukabona ikipe iramubengutse kamujyana ese mutanga mutamwana wanyu ariko afite imyaka ingahe hari ubundi tubatanga iyo batangiye kugeza imyaka 14-15 nibwo batangiye gukura bafite n'impano kuko iyo bageze hari bafite batangiye kugira ubumenyi bwinshi iyo bakuriye muri Dream Team amakipe araza akabatwara yes yanga hari wanditse ubutumwa ngo watubwiye phone number yiwe ngo uraza kuba uyibabwira buryo umuntu yababona undi nitwa Olivier ndi Nyabugogo turabakunda cyane katwita bino uyu nguyu ndabona duhamagaye igihe kinini BTN TV hello hello wi uri ndwerere he ndwerere Nyagatare ni Paul witwa Nyagatare ni Gilbert wa mwere Nyagatare yego Gilbert igitekerezo cyawe cyangwa se icyifuzo kuri Dream Team Football Academy ego okay ngo turaza gusubiza nta kindi kibazo ufite ngo ngira ngo kabiri wagisubije umuntu aba agomba inkweto zagomba kuzizanira inkweto zarazizanira jezi akazishyura 35 jezi baguhereza umupira n'ikabutura n'amasogisi na contre shock hanyuma urengeje imyaka 2 ku myaka 18 ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka biragoye kubera ko imyaka 20 ngira ngo ahubwo imyaka 20 ubu ugeze igihe cyo gutanga umusaruro ugeze igihe cyo gutanga umusaruro ugeze igihe cyo guhamagara mu ekipe z'igihugu babuka urugero rwo hanze babuka Saka ba Phil Foden ba Jody Bellingham ba Vinicius ba Rodrigo n'abandi nk'abo bagiye batandukanye baba barahamagawe kuri iyo myaka ubu rero numva ko imyaka 2 iyo ntabwo bya bigoranye ntabwo ubukiri ngira ngo bya bigoranye cyane ngo twitabe n'uyu muntu ubundi turatumije batumye mu kanya BTN TV hello wi uri ndorere he he nitwa Josine nkarere ku gisozi yego Josine umwana ufite umwana w'imyaka 3 abasabye iki waduha nimero ya telefone umuntu aba ari ndabisa bamuro birambuye ibyo byose mu kanya kabisa niwe n'undi kureba BTN TV turaza guhana nimero za telefone ariko icyo kibazo ubajire kaze akigusubiza murakoze umwana w'imyaka 3 abasabwa iki umwana w'imyaka 3 birumvikana bari muto ibyo agomba gusabwa nkeka ko bitandukanye n'ibyo umwana w'imyaka 12 ntabwo bitandukanye ntabwo bitandukanye ntabwo bitandukanye kuko abakocezi bacu hari aba bafite professional yo gutoza b'imyaka 3 5 urumva bitatu batandukanye no 12 cyangwa 18 birumvikana badakigishwa gufunga baro akabanza akanamenyerana n'abandi kuko abana b'imyaka 3 bafite ubwoba hari n'ukuntu buri umwana muto aza wamuhereza baro gutya akumva ko ariye ntayirekure icyo gihe baraza wabaye umwaka karira cyangwa kuvuga ati ndashaka iriya y'umuhondo kandi ifite undi mwana abayishaka icyo gihe nawe rero umushakira isa nka yayindi ukayimuhereza tuba dufite ibikoresho urumva ibyo byose kugira ngo ubashe nk'uko navuze kugira ngo tubashe kubaho wa musanzu navuze w'umubyeyi atanga 20,000 ku mwana uje kwiyandikisha nibyo iyo duhaye amafaranga yo niho dukura za baro ziwashe kuba zakwifashishwa muri bya byiciro byose bitandukanye wa mwana w'imyaka 3 urumva wabakeneye baro yewe wenyine ntabwo wabaha baro imwe ari abana 6 ngo niba ari 6 buri mwana uramuha baro ye
Abose imyaka 3. Ubwo urumva rero kugira ngo aze kugera ku kibugo urumva ngo rwatuye kugisoze. Azanwa n'umubyeyi azanwa. Ari umubyeyi ashobora kumwizanira afite akanya cyangwa akaba afite nk'umumotari yize akaba yamuzanira ku kibuga iwacu iyo umubyeyi adahari nabwo aratubwira tugategera wa mwana twamufasha kuba yamugeza mu rugo nta kibazo ku buryo umeka ingashora yuko yageze mu rugo neza yes reka tubanze dukurikire ubutumwa bwa Intracoffee. Intracoffee rero ni ikirungo ushobora gusanga muri Super Fresh, ni ikirungo gishobora kuba cyatuma inkoko itera igi ry'umuhondo wa undi w'umwimerere. Ikindi kandi Intracoffee ni ikirungo ushobora kuba wasanga muri Super Fresh, ubwo ni uruganda rwa Super Fresh. Hanyuma rero ushobora kugiha inkoko ya mu byumweru bitandatu ikaba yamaze guhita ikura. Reka dukurikire ubutumwa bwa Intracoffee, ingufu gini limited, ndetse n'ubutumwa bwa Matera Rwanda Form. Tugaruke mu kandi muri twita abantu ku murongo wa telefone, mwandika n'ubutumwa bugenda mwandika tubaza kugenda tubusoma. Ikindi kandi none turatugenda tuganira ku yindi ngingo ya kabiri. Turi kuri BTM TV mu kiganiro Sports Zone. Super Flesh bakuzana ikirungo cyitwa Intracoffee kivuye ku mugabane w'Uburayi. Ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru. Mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga. Intracoffee iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara. Hamwe n'uruganda ingufu gin limited dufatanye gusangira ibyishimo twisangira inzoga zengwa n'uruganda ingufu gin limited zimaze kwirahirwa na benshi mu guhuza benshi mu baturarwanda no mu karere nyuma yo gukundwa kwizo mwishimiye cyane nka Lady Warage ingufu gin Castro gin gin G&S Club Whisky King Vodka Medom Arabian gin uruganda ingufu gin ubu noneho rwabengeye rikeri izi nazo zikaba ziri ku isoko mu bipimo bitandukanye harimo New House na Hometown nutegura ibirori bitandukanye ntuzabure iminsi inzoga dore ko ziboneka mu gihugu hose. Duhamagare kuri 0785 30 81 52 cyangwa kuri 0780 83 59 52. Ukubiri no kubyukana imvune n'umunaniro Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera tuborohereza kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba. Gura matera utavuye aho uri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa udusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose. Ryama neza kandi uryama heza uryama kuri matera ya Rwanda Farm. Rwanda Farm le paradis du matela. Rwanda Farm matera nyarwanda. Rwanda Farm matera nyarwanda. Rwanda Farm le paradis du matela. Matera ubu ngubu niyo matera ni imfura mu matera yose ari hano mu Rwanda. Iyo ngiyo matera Rwanda Farm urashobora kuryamaho ukabyuka rwose nta mavunane hamwe na make rwose umeze neza cyane. Hanyuma rero twari turacyari mu kiganiro Sports Zone turacyari imwe tugenda tuganira ku byerekeye na Dream Team Football Academy. Hanyuma ikindi kibazo nifuza kubaza wenda ibya nimero byo nabyo tuzo kubigaruka mu kanya. Ako kindi kibazo nifuza kubaza birumvikana nimba mwarazamuye Divine akajya muri Rayon Sport bwo ni umuntu mu bakobwa byanze bikunze no mu bahungu hari aho mwazamuye aho mumaze kuzamura mu cyiciro cya mbere abo wibuka ni bande ndetse n'icyiciro cya kabiri sa kintu muri ma equipe kugeza ubu ngubu mu cyiciro cya mbere dufitemo Chimé Dominique kina muri Police FC na Chimé Dominique Savio Antoine Dominique kina muri Police tukagira Chimé Kevin Ishimwe Kevin dushibura yakinye muri Gasogi ubu ngubu niho muri Gasogi yakinye muri Dream Team niho yazamukiye ndumva ari abo ngabo mu cyiciro cya kabiri mu cyiciro cya kabiri ubu ngubu abana bagiye mu ubu ngubu ntago baramenyekana cyane ariko barimo bagiye bajya mu ekipe igihe atandukanye ejo bundi Amavubi Under 17 baraje bakuramo abana bane Under 17 ino ya Baptiste ya Baptiste yaraje akuramo abana bane muri selection yabaye mu kwezi gushize ubu ngubu hari abarimo arabagomba kuza bakora imyitozo na Kayiranga Jean Baptiste harya ni Kayiranga nande batoza Kayiranga nande batoza Gasogi inde
sinibuka neza kuko nyambabona bagenda bakira imikino igiye itandukanye muri hari akicukiro n'ubundi ubwo abamaze kujyana mu kicuro cya mbere ni Kevin ufite abakinnyi bafite tala Kevin Nanuzurira nura musore watsinze igitego ejo bundi amavubi akina na Bene wakoze wanga yatumye tunganya Gilbert yes okay urumva rero ko nabakinnyi batatu kandi ubona ko bafite igihugu akamaro hanyuma rero hari indi mbere ko tujya kuri gahunda isa nkari ya nyuma reka wenda manditsome n'ubutumwa hari uwanditse hano avuga ati mwaduhaye nimero mazibona mukanya undi ati nitwa Ngirwonsanga Olivier mumbwire uniform igura ngahe igura amafaranga 35,000 uyu nguyu nawe reka twitabe ku murongo wa telefone twumve icyo tubwira BTN TV hano uri ndwerere ndi mu karere ka Kayonza mu rya Zimpavu noneho nyankora imbwa ni nyankora Iyo ngwingira ngo ntago yadukurikiye iyo ngwingira ngo ndabona yanditse ubutumwa burebure ati mwiriwe nge mfite umwana ukunda umupira cyane ku buryo niyo abonye abantu bakuru bakina nawe arwanira kubakinamo kandi afite imyaka 8 mwamfasha iki akindi ubwo turi umuhe nimero zacu hanyuma ku wa gatandatu saa 8 azamuzane muri IPRC ku kibuga cya synthetique rwose BTM TV allo BTM TV allo nguyu ndabona arimo arumva televiziyo ntago byakunda urimo ucanye televiziyo ucanye volume ya televiziyo turimo urimo uranatwita turimo turanavugana kuri telefone ntago byakunda ngira ngo umwana agenda abandi ku butumwa ngo nguyu umwana w'imyaka 8 no kuzamufasha mukareba ko byibuza hari cyo yazavamo BTM TV allo Nandi ati televiziyo nkabone no kunsubiramo Eh ngambwire No ni twagira imana rora Werere rora Mu karere ka Kayonza Bora mu karere ka Kayonza rero ndabona bidakunze hanyuma rero tugatuma tujya tubiganaho byinshi bijye bitandukanye tuvuga tuti hari abakinnyi benshi mwagiye muzamura kandi dufite abakinnyi abanaba mu bakobwa mu bahungu kwinjiramo bisaba ikindi n'ibi twagiye tuvuga muherereye ariko hari uburyo umuntu ashobora kuba yababonaho ashobora kuba telefone soit kuri Instagram kuri Twitter YouTube channel n'ibindi byose ngira ngo ushatse wabwira noneho social media platform nimero ngira ngo tugiye kuzibaha ndabona hano n'icyo ashaka nimero ati mwaduhaye izo nimero ni zero ko muri tayari rero witwa Olivier ngira uwo nsanga ni zero ko muri tayari bagiye kubaha nimero ndetse wabwira no kuri Instagram ndetse n'ahandi imbuga nkoranyambaga zose umuntu yagenda abasanga umwanya n'uwayo murakoze Serge ngira ngo badushaka biboroheye nimero zanjye nazibabwira nonaha yego nta kibazo ni 0 karindwi 8 kabiri 150 yego kabiri 6 kabiri 0 karindwi 8 kabiri 150 kabiri 6 kabiri 8 kabiri 150 kabiri 6 kabiri ngira ngo ariko binaboroheye utazumvise none yajya nko ku mbuga nkoranyambaga zacu nimero zacu zaziriho kuri Twitter twitwa Dream Team Football Academy hanyuma kuri Instagram nabwo twitwa Dream Team Football Academy Rwanda kuri YouTube ugiyeho naho turiho ni Dream Team Football Academy Rwanda habariho ama video menshi yacu ya buri munsi imyitozo buri munsi kandi ubwo na nimero zose ushaka ziba ziriho nta kibazo ya ubwo rero nizere ko abifuzaga kumenya nimero murasobanukiwe nizere ko Olivier ndetse n'uyu nguyu watwandikiye avuga ngo agiye kujya ku ishuri mwaduhaye nimero ko tugiye ku ishuri ubwo urumva rero n'umwana muto katwita uyu nguyu muri tugaruke rero sasa kuri gahunda dufite mu iki cyumweru uyu nguyu ndabona ahise agenda hanyuma twihuse cyane
Dream Team Football Academy ntago ari ubwa mbere yabikoze kugira ngo ugende tegura imikino igiye itandukanye ndetse n'utudemi muri kuri iki cyumweru ngo hari gahunda z'imikino igiye itandukanye ndengi yana kugira ngo twitegereje neza hariya Dream Team Football Academy Yas Football League Cup niko irushanwa ryiswe ni Dream Team Football Academy ubwo ni Academy ka Dream Team kandi amaguru ubwo ni urubyiruko rwa football ubwo ni championa y'urubyiruko ngo bakina umupira w'amaguru imikino rero ukwihagaze kwanza amakipe arimo hano wende reka ngufashe harimo Shining Football Academy akazamo Igihango Football Academy izindi zahe Shining ni ya Kimironko Igihango ni ya Gahanga ku mashuri ya Gahanga sinzi ni buhazi yego ndahazi hanyuma Trinity Football Academy abo ngabo bazakina ku isaha y'isaha 8 bakiniye kuri stade kuri Don Bosco hanyuma sorry ku isaha y'isaha 9 Trinity Football Academy je na Don Bosco Football Academy Don Bosco niyo mu Gatenga niyo mu Gatenga Trinity nayo niho ikina niyo mu Gatenga zose nizo zikomitse kuri Don Bosco ira ni itsinda rya mbere itsinda rya kabiri ku itariki 28 bazakina kuri Malaria ku isaha ni saa 8 Dream Team Football Academy izaba yakiriye Rene Football Academy ni yae ni hano Gikondo kuri iki kibuga cyo munsimbura buturo yego hanyuma Peaceful Academy Peaceful Football Academy na Galactic Football Academy nazo nizi Gikondo nacyo nazo zikinimbura buturo ariko irushanwa rizabera kuri Malaria irushanwa rizamara igihe kingana gute rizatwara ibyumweru bitatu ariko bazajya bakina ku cyumweru gusa kuko ni abanyeshuri n'urubyiruko rwose ruriga ntago rwaboneka mu minsi y'imibyizi twabishyize yuko bazajya bakina ku cyumweru guhera saa 8 irushanwa rikazatangira itariki 28 z'uku kwa gatanu ku cyumweru ubwo risozwe 25 z'ukwa gatandatu ubwo bivuze ko ikipe zizava mu cyiciro mu itsinda rya mbere n'izingahe ni ebyiri bazajya bakina habarwa amanota ntabyo kongera gusubiramo ho manda we ntago bazaba bakina habarwa amanota ubwo ngo bivuze ko Shining ni ikina n'Igihango ku kindi cyumweru noneho Shining izahita ikina na Don Bosco Igihango igakina na Trinity ku kindi cyumweru noneho ubwo ngo Don Bosco ikina n'Igihango Trinity ikina na Shining ubwo ngo muri buri tsinda hazabamo imikino itatu ubwo ngo n'ibyumweru bitatu byo muri buri tsinda icyumweru cya kane bakina ikimo cya kabiri icyumweru cya gatanu bakina imikino ya nyuma nizere ko ibintu bimwe bagenda bisobanuka njye namaze guhita mbyumva neza cyane nizere ko ariko kandi ubwo nimba n'abatarimo hano n'abatari muri iri rushanwa ryiza cyane ryo gutegura abakinnyi bakiri bato nimba batari n'abatari muri irushanwa rimaze kimwe n'ikiri iyi edition ni ya gatatu ya mbere yabaye 2017 yarimo abakinnyi yarimo amakipe angahe icyo gihe yarimo amakipe atandatu atandatu urumva yuko agenda yiyongera ubu ngo bageze ku 8 ku 8 ya rya kabiri rya kabiri naryo yari atandatu ntabwo yiyongereye icyo gihe ariko nyuma yaho hahise haza covid isa nk'aho duhungabanyemo kubera n'ibibuga byagiye bibura bisa nk'aho irushanwa turisubitse ariko twari turisubukwa ariyo edition ya gatatu n'ubu ngubu harimo amakipe 8 ubundi ubwa mbere 2017 ryatwawe na ni Dream Team yari itwaye ubwa kabiri ni Gatenga ariko mutari twe mwarariteguye katwitabire yo gutwumve ibyo agenda tubwira BTN TV hano mwiriwe neza ego uri ndoherere umurenge wa Masaka igitekerezo icyifuzo inyunganizi kuri Dream Team Football Academy ni ikiganiro cyatambutse kuri BTN yari amazu yahiye muri Rusizi ibyo ngibyo turaza kubikugezaho rwose bigira ikibazo ubu ngubu nabona atadukurikiye ntabwo baba badukurikiye rwose BTN TV hano uyu nguyu volume ya televiziyo kugira ngo twumvikane ubwo urumva rero ko ni uko nguko irushanwa rimeze tugenda twitaba abantu ba nyuma kugira ngo tunakurikire n'izindi gahunda BTN TV hano wumva wi ndashaka uriya pati ndashaka
uyu nguyu rwose ndabona we arashaka papi turaza rero kumugereza rwose ntagire ikibazo hanyuma turimo turagenda tugana ku musozo kugira ngo tuze no kuvugana andi makuru y'imikino amwe namwe agiye atandukanye Dream Team Football Academy hari ubutumwa ibigomba kugenera aba muri rusange ababa bakurikiye BTN TV Rwanda ndetse n'abifuza kwinjira mu Academy ka Dream Football Academy umwanya ni wawe kugira ngo ugire ubutumwa uba Dream Team ubundi nkuko nakubwiye nyitangira ishingwa byari uburyo bwo gufasha abana bashaka gukina umupira hanyuma na nyuma y'umupira bikaba byakomeza bikabagirira akamaro hari ushobora gukina ushaka kuba professional ushobora n'ushobora gukina hanyuma yagira igihe runaka agakomeza andi masomo iwacu rero niyo mpamvu nakubwiye yuko hari amasomo atandukanye ubu ngubu nko ku itariki 5 z'ukwa 7 tubifashijwemo na Ferwafa tuzategura lisansi D y'abakoci nyuma yaho muri uko kwezi hazabaho isomo rya sport management ibijyanye na marketing nyuma mu kwezi kwa 8 hazabaho sport management ijyanye no kwigisha income generation uburyo wa academy cyangwa ikipe nkuru ziri professional zo mu cyiciro cya mbere hano mu Rwanda zamenya kwibeshaho ayo masomo yose azaba muri ayo mezi ushaka kubira neza wasura imbuga nkoranyambaga zacu hariho kalendari y'uburyo ayo masomo azagenda aba yose none se umuntu ushaka kwiga amasomo ngo ngenda kubaje umuntu ushaka kwiga ayo masomo bisaba iki hariho ibiciro hakabaho na linki iyo ushatse kwiga ukanda kuri iyo linki ukiyandikisha ukagenda ugahitamo isomo ushaka kwiga bitewe n'iryo wifuza hariho na nimero zacu nimero natanze hano 0782150526 ukeneye kwiga amwe muri ayo masomo waduhamagara tukabigufashamo tukagufasha nko kwiyandikisha murakoze Yes, ngira ngo rero byari ibyo ngibyo kuri Dream Team Football Academy ngenda nyuzwe kandi nanjye nuko wenda uwanjye atarakura ubundi yakubye guhitaza rwose muri Dream Team Football Academy hari igihe cyose intego mufite ni izihe ngo nk'umuntu mwaka cyangwa se imyaka iri imbere muri uyu mwaka nk'uko ubona tuba dufitemo programme nyinshi harimo iza development arizo nko gutegura aya marushanwa y'abana bato kugira ngo bazamure ubumenyi mu by'umupira tukaba dufitemo no kongerera ubumenyi abantu mu bijyanye na siporo wumvise yuko siporo ntago ari ugukina umupira gusa harimo no kumenya uburyo se siporo nayo ibyazamo guta ubundi ubushobozi urimo kumenya uko amakipe yakibeshaho but from mu kibuga ikagera mu buryo bwa business ukabona no kongera ubumenyi abakoca abantu bashaka kumenya kuyobora amakipe ibyo bita nka operation planning of the clubs digital marketing kumenya gukoresha imbuga nkoranyambaga ku makipe uko bazibyaza umusaruro bazikoresha zikabyara umusaruro urumva harimo intego nyinshi muri uyu mwaka harimo intego nyinshi muri uyu mwaka reka twebwe tubanze dukurikire ubutumwa bw'abadutumye kugira ngo tunaherekeze James wabanye naso kabisa James reka tubanze turagushimira wakoze cyane akoze cyane aseresha hanyuma rero ubwo ngo nizere ko n'ubutano ni utugutumye uzagaruka cyane nzagaruka n'imugo hanyuma reka tuna dukurikire ubutumwa bwa Star Times aho ushobora kubareba imikino igiye itandukanye yaba championnat yo mu Rwanda iri kugenda yigana ku musozo yaba NBA ndetse n'indi mikino imwe n'imwe igiye itandukanye ni kuri Star Times ikindi kandi dukurikire ubutumwa bwa Nobilis ndetse na Sentinelo ikinyobwa cyiza cyane kabisa ariko cyagenewe abatari munsi y'imyaka 18 cyangwa se abagore batwite abo ngaho ntabwo bakemerewe ikindi kandi turi twumva n'ubutumwa bwa Matera ya Dodoma ubundi twe turagaruka mu kanya tuje mu kiganiro Sports Zone Kwezi uhabwe yisumbuyeho gura bonoma y'ukwezi urebe buke yo hejuru kuyuguze uguze unique cyangwa super buke ahabwe iminsi itanu y'inyongera biryoherwa na Magic Sports TV shede yo yonyine ikwereka shampiyona y'u Rwanda live ntucikwe n'imikino mpuzamahanga nka CAF Champions League Confederation Cup bakunzi ba Cristiano Ronaldo ni kuri Star Times Bundesliga ku bakunzi ba basket tubafitiye na NBA Star Times ibyifuzo byanyu n'inshingano zacu
inyengo nziza n'iryoshye imisango ikagusha neza bagusanga basanganize rero nobilis gutaji nagasembuye kuba ku busabane mu bagasangiye bazimanire sindyoshya buzima sentinero icyanga kidahusha icyaka nobilis gutaji na sentinero zengwa n'abahanga bo muri sky drop industries ahiwacu mu Bugesera mu Karumuna tunywe mu rugero ariko ikindi nizinywebwa n'abagore batwite kimwe n'abana bari munsi y'imyaka 18 duhamagare kuri 0788 31 83 83 cyangwa 0789 71 46 46 Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye nikubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe ingandi masoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afrika y'urasazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize indi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe kumuguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma Yes, twibuse cyane reka tugaruke mu makuru yacu y'imikino amwe namwe agiye atandukanye. Reka makuru yacu y'imikino yo tuyahere mu ikipe ya Kiyovu Sport. Ikipe ya Kiyovu Sport nyuma yo gutsindwa n'ikipe ya Sunrise igitego kimwe ku busa bahise babona inkuru ndetse cyangwa se amafoto y'uwarimo wa perezida wa kampani ya Kiyovu yaremererekeza mu gihugu cy'u Burundi. Bamwe bati arayitaye nyuma yuko itsinzwe ariko siko byaje kugenda ahubwo nyuma yuko agiye uyu nguyu ni perezida w'ikipe ya Kiyovu Sport ubwo n'ubutumwa burebure cyane kabisa yaje guha ekipe ya Kiyovu Sport ababwira ati amahoro y'Imana kuri mwese biragoye kuba kubona icyo na icyo nabwira umuntu wari wese mu gihe nk'iki buri wese abayibaza icyatubayeho ni imitima itabasha kubyakira gusa nkatwe ababahagarariye ntacyo imitima yacu idushinja twakoze icyasabwaga cyose ngo dutegure match ku gihe ngo dutsinde twaragikoze ariko mwese mwarebye match si ngombwa ngo tuyisubiremo si ngombwa ngo tuyisubiramo ndagira ngo bakomeze mwihangane ibi byose nge nemera ko biri mu gushaka kw'Imana nimureke twe guterwa ngo natwe twitere ikigaragara wagira ngo Kiyovu hari ikosa yakoreye umupira wacu ntibyumvikana ukuntu ama ekipe yose ashishikazwa no kuturwanya gusa natwe reka dukomeze turwane ibishoboka turangize sezo kigabo uyu ni umupira mureke tubyakire Imana idufashe iturinde kongera kugira akababaro nkako twagize inyagatare Imana ibarinde uyu ngwitwa Ndorimana Jean-François Regis ni perezida wa Kiyovu Sport yingi ni ubutumwa burebure yahaye abayovu babwa ati mwihangane pe bibaho ariko ndi umuntu wese yabyumva ntago kuba Kiyovu kuba Sunrise abatsinze igitego kimwe ibintu bibaho cyane kuko ntago ingiro nyinshi ku no ku mugabane w'u Burayi Arsenal ariko mwanya wa mbere ariko byarangiye igikombe gitakaje ikipe ya Real Madrid umwaka urangiye twa igikombe kimwe gusa kandi umwaka washize byose yari yabitwaye yakinye urumva ntago urugero Simba Sport Club nta gikombe na kimwe twaye muri Tanzania mwe mwihangana ubwo mutegure ibindi bizaza hanyuma rero mvukiye Juvenal bwana mvukiye Juvenal chairman wa Kiyovu Sport Club nawe hari ubutumwa yatanze nawe ababwira ati intambara imenya nyirayo ari uko irangiye turasaba abafana kugumana n'ikipe cyangwa se kuguma inyuma y'ikipe yabo kuko hari bitarakorwa imuhanga turasaba abafana kwitabira umukino wo ku cyumweru kuko ikipe irabakeneye uwo ni Mvukiye Juvenal akaba ari chairman wa Kiyovu Company
ngubwo rero nuko nko bimeze muri Kiyovu Sport ngira ngo murakomeza kugenda mwihangana bibaho kandi bibaho cyane reka twibwo twerekeze amakuru ya 10 ikintu twerekeze muri Basketball African League ari warumaze kunyandikira ubutumwa mbwira ati rwose mutubabarire muduhe amakuru yo muri bale hanyuma rero ku munsi w'ejo hashize nibwo ikipe ya Alahiri yakinaga iza kwitwara neza iratsinda itsinda amanota 78 ku manota 73 ya Stade Malien biza gutuma ikipe ya Alahiri itegera ku mukino wa nyuma ariko yahasanze ikipe yari yabanje gutsinda AS Douanes yatunguranye AS Douanes abantu bayizi ngira ngo nimba mwararebye playoff umwaka washize muri Rwanda Basketball League Patriots ikina na Lege umukinnyi wakinaga wa yari yambaye ndumva ari rimwe mu ikipe ya Patriots yitwa Crawford ari mu ikipe ya AS Douanes muri Senegal yaje kwirana n'ikipe ya Petro do Rwanda ifite bakinnyi bagera nko mu 8 nko muri 5 bamaze gutwara BAL ubwo biza kurangira BAL finali igomba kuzakina n'ikipe ya Alahiri ndetse n'ikipe ya AS Douanes muri Senegal hanyuma rero bakabaza kina kwa gatandatu ku itariki 27 muri BK Arena hanyuma rero ku mugabane wa Afrika ikipe y'igihugu y'abagana nabonye ihamagaye abakinnyi bagiye batandukanye rero aho bari kwitegura umukino n'ikipe Algeria bamugaba kinnyi bagera kuri 40 nico rwose yamugaba kinnyi bagera kuri 40 ko azakura amakinnyi 30 abarimo muzi arimo uwitwa Emmanuel Okwi akazamo Byaruhanga Bobos abakinnyi barimo ngira ngo nta mukinnyi ukina mu Rwanda bahamagaye yaba Sekisambu wenda undi muzi ni Ndahiro Delic nawe maze guhamagara inshuro nyinshi mu ikipe y'igihugu y'Ubugande ni ikipe y'igihugu ya Uganda yo imiritegura imikino izakinamo n'ikipe ya Algeria aho barimo baratishaka kalifikasiyo kugira ngo bazakine igikombe cy'Afurika cy'umwaka utakizabera muri Ivory Coast hanyuma ku mugabane w'Afurika n'ubundi amakipe y'abakiri batari imyaka 20 barakina igikombe cy'isi cy'abatari imyaka 20 kirimo kirabera muri Indonesia cyatangiye ku itariki 20 kikaba kizarangira ku itariki 20 z'ukwezi kikaba kizarangira ku itariki 11 z'ukwezi kwa gatandatu ikipe rero ya Nigeria yaratsinze ku munsi w'ejo ni Karifia ikipe ya Senegal ku munsi w'ejo yaranganyije bituma igira inota rimwe mu mikino imiri imaze gukina urumva ko irimo umwenda w'igitego kimwe rero urumva yo iracyari ku mwanya wa nyuma mu ikipe ya Nigeria ku mwanya wa mbere n'amanota 6 ikipe yikurikira ni Brazil n'amanota 3 mu gihe kandi ikipe y'Ubutaliyani Nigeria yari inatsinze kandi ibitego bibiri ku busa iri ku mwanya wa 3 mu gihe kandi ikipe ya Dominican Republic yo iri ku mwanya wa nyuma Shakira Sansana kabisa hanyuma rero ikindi kintu ugomba kumenya ni uko mu gihugu cy'Ubwongereza naho bageraga bakina imikino igiye itandukanye mu gihugu cy'Ubwongereza naho bari muri English Premier League rero naho bagendaga bakina imikino imwe n'imwe igiye itandukanye ikipe ya Brighton Hove Albion iza kumwe n'ikipe ya Manchester City ariko no muri no mu gihugu cy'Ubutaliyani bakinaga ubwo ngo iri umukino umaze kuba w'ikipe ya Chelsea ndetse n'ikipe ya Manchester United uyu mukino wo kuntu ibintu bimeze umukino w'ikipe ya Chelsea ndetse n'ikipe ya Manchester United ikipe ya Manchester United iramuka itsinzwe uyu mukino kujya kwafura mu bizayigora kuvayo irasabwa inota rimwe ryonyine mu mikino ibiri kugira ngo ugere muri Big Four ni inota rimwe ryonyine isabwa kugira ngo ugere muri Big Four umukino uza kuba ku isaha y'isaha 3 abakinnyi bose bari tayari Chelsea rwose kuyitega ikipe no gufata umutego batega imbeba ukajya kubutega intare ntabwo rwose Chelsea wayitega ikipe ngo igutsinde ngaho rero nguko urutonde uko ruhagaze ikipe ya Manchester ya makipe atandatu ya mbere ikipe ya Manchester City yamaze gutwara igikombe yabaye champion ifite amanota 89 inani n'imwe ku ikipe ya Arsenal mu gihe rero ikipe ya Newcastle ifite amanota 77 ku mwanya wa 3 ikipe ya Manchester United iri ku mwanya wa 4 amanota 69 ikipe ya Liverpool ku mwanya wa 5 amanota 66 Brighton Hove Albion nyuma yo kunganya n'ikipe ya Manchester City yahisijya ku mwanya wa 6 ikipe rwose irimo iritwara neza cyane nubwo mbona umwaka utaha bazayisahura ariko se umwaka washize ko bayisahuye bwo ntibayitwaye kukurera ntiharimo uwitwa Estupinan ntibayitwaye bitwa ba Ben White nabonye bafite abakinnyi beza ba Makarista na ba Kaisedo na ba Mitoma na ba Solimach urumva ko ni ikipe ikomeye ba Welbeck n'abandi bagiye batandukanye na ba Insizo
musore rwose kiri mu tubona yuko arimo aragenda yigaragaza ku rwego rugiye rutandukanye hanyuma ngira ngo mu makuru y'imikino twari twabateguriye ndabona n'amasaha yageze reka mfate umwanya nshimire buri muntu wese twabanye nawe mu gihe kingana n'isaha nshimire buri muntu wese twabanye mu gihe kingana n'isaha ariko nshimire na mugenzi wanjye Jeff Muzee Jeff wari uri ku buhanga bw'ibyuma hanyuma rwo na Migo Saddam hari ibyo bagiye gutegura ku munsi w'ejo cyangwa se ku isaha ya saa tatu muri buze gukurikirana neza gatanu kuri gatanu reka tuzasubire ku munsi w'ejo mu kiganiro Sports Zone mukomeze kugira amahoro y'Imana.